My friend, Nagari keep everybody in be. Kandi abantu nuko twishyiramo ngabanyarwanda hanga biki ka sefu buri mufite kuri gatandatu erwa batadoranga tuvuga nabo ibyo bakina na basefu nago baba bari munsi yabyo cyane ibyo bakasemiro bakina basefu barabikina cyane bivuga ngo usize kumunzani zombi ziri kwibaka neza ahantu ntarabona reyo wenda iri gushyira imbaraga wenda aperi yamaze gushyiramo imbaraga nyinshi cyane enda ni mukijanye no kugarira kuko urabona ko reyo yaratuje abakinnyi yari ifite yarabagumanye sinzi ari ibintu akiseri yagaruse ejo bundi byamanzi ndetse na natsieri ariko buriya Rayon Sport byari kenemo indi pio muri central defense kugira ngo mitima na rwatubyaye babone undi muntu muzima ubasunika hamemo competition muri central defense ubundi Rayon Sport kuko ifite umuzamu ikaba ifite defense defense urabona kuri gatatu niba hakima azazamo ejo noze numva mubigarukaho naganije urubara kompeta iburyo mu cyo Didier Junior na Serumogo harimo akantu ko gusunikana ariko se mubona ushabana so mutima wa defense ni ubona ko bakeneye undi mukinnyi wa danger ukaze ufite profile nini kugira ngo mitima na rwatubyeye abantu umuntu bapusa safe naboneka muri mediane hakaba hari uyu musore w'umunyanigeria Osario Olise bambirizi baracyarimo sibyo Rayon Sport bivuga yuko nyine ikeneye mu mediate cause tubivuga ni meri 10 uzagisunika imipira twavuze ibya ba Youssef Rabu n'abandi bantu vumbu nabo baraho ngaho bashobora kongera you never know mu gihe tuvuga ibyo byose Rayon Sport ramutse ibonye urutayizamu ifite wajera ku ruhande na ba iraguha kuko na peri mwibuke izaba ifitemo abanyarwanda batanu twayipanze contre kuba nyamahanga batandatu ubwo rero iyo reyo ifitemo abanyarwanda ba safe ikajyamo ba iraguha erega ba iraguha ni nka barafinda nabo n'abakinnyi beza n'agaribandi my friend ayo makipe yombi abare kibri abare yo hano kuntu bagize ubwoba ngo apeli yamaze kuzana abakinnyi ariko namwe mushaka ni beza kibazo nuko bageza ni hari abandi bakinnyi babiri Rayon Sport yo gushaka aba kongomani kandi biravuga ko bano ba kongomani ubundi ari ruvumbu ngo uri kugira inama Rayon Sport agenda abarangira abakinnyi hari no mukinnyi sinzi izina niba twara rigarutseho witwa Lompala Bokamba Lompala Bokamba Mongo. Zai spia bien ndenge akal. Orima harizi na wasizi. Wabantu se wa wizije yesweremo. You know rupopo itwa Kipe Mongo Lompala Bokamba. Mazina tana. Ro. Uranga honda kabye nakabye. Ibi nduruka bitaje sho tarikabiza. Ah maestro. Uyu ngo yaravuzwe cyane rakomeye. Ariko ko yongeragaruka mwabantu umwe. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Wing nimeri 10 nimeri 9 n'umukinyi wa central defense ukazi umwe iyi Lyon Sport ya Terre mupini nayo byenye n'uzo zikavuga hanyuma ubonye ko ubita 2000 z'amanyarwanda kwizigira cyo utaje kwa dufite umutumirwa Victor Mbaoma ubonye ko ageze mu kirere cy'Kigali Victor Mbaoma sinagari na monye Victor Mbaoma sasa n'abusoza ageze i Kigali kuva kana gi nyarugenge kugaya mama ya Kigali yageze i Kigali noneho Victor Mbaoma Very breaking news. Victor akandagiye kano. Akandagiye I Kigali. Hanyuma harandi makuru angezeho nayo ko hari abakinnyi babiri ba APR ngo baraye bageze inaha. Baraye binjiye. Ubwiro urumva babiri bageze I Kigali baharaye. Andi makuru nsumira nuko ngo umutoza nawe ashobora kuba aryamye Musanze. Ategereje ibyo byose avugana na fande na za partenaire ba Rayon Sport harimo nyine izi collections za hariyo ita nguki iyo wambaye kwesa collections harimo nabandi score nabandi nka za Canal Plus ni wongera amasezerano nibindi ubwo rero byose azabiro nchinga itariki 5 byo rero bizabanziriza umunsi w'umukino wa Super Cup uzakinwa buri donc azabura buri kimwe rukimwe wa Super Cup kimwe ngira tariki 12 oui Super Cup izabakuru 12 rero dabe kuresha yego ubwumva harimo icyumwe rukimwe hagataho ngaho rero ubwo rero gitegerejwe no kumenya APRC kirimo irerekana itangaza abakinnyi ushobora no kudatungurwa this afternoon berekanya abandi kubera ko ari abakinnyi tuzi ko ari mu Rwanda batarasinya harimo Shibub uyu wigeze kuza muri equipe ya Kiyovu Sport ntiyakina harimo abacishe burya 60 by'amadolari ni Shibub na mugenzi we witwa Manu Esaba yo bazamwakira gutse ubundi ntago baramwerekana ndetse n'uyu mudefenseri bita ngwe ngwe nuwe ntaraza ntaraza I Kigali ariko mubaje harimo n'uyu mwataka mu Nigeria ku munsi w'ejo azanye na Shibub uyu cukwemeka yazanye na Shibub ku munsi w'ejo bivugwa ko nabo basinye barimo gushaka occasion ya nyayo yo kubatangaza arimo aragenda nyine babyita ku milking kugira ngo nyine ibe relevant igaragare mu minsi nibura itandukanye ibyo rero APRFC ibirimo Lyon Sport rero yo afanaye gutungurwa nuko irimo irakora ibindi bintu byose uretse icy'ingenzi yego irimo irakora ibintu byose bishoboka uretse igikenewe kurusha ibindi kwigaragaza ku isoko nyine kubera ko Seromogo bagurishije kandi maze gihe bizwi ko yasezeye muri Kiyovu Sport itandukanye nabo mitima n'umukinnyi wa Rayon Sport sanswe n'umuzamutamare gusa basinyishije donc ikibazo cya Ojera ikibazo cya Yusef ibintu byose bigeze he Rayon Sport ntabwo irimo gutangaza ibintu afana bakeneye kumva ubwo rero kuko bazatangira pre-season preza preshije ko bazatangira Rudis tariki 10 ubwo rero twiteze ko mu mpera z'icyumweru cyangwa se kugeza ku wa mbere izabigeza bimaze gutangaza ubwo rero Rayon Day haracyani bazwa abahanzi bazaza kubera ko umuhanzi bazaza harimo bazafatanya by the way haratekerezwa ko njye amakuru na kuru ya Maria muri Rayon Sport barimo baratekereza ko harimo amakuru akiri rumel bavuga ko bashobora kumanura uwo bita equipe ya Young Africans mbere na mbere n'umuhanzi uyirepresenta barakuvuga ko Young ishobora kuzahaca yikomereza ijya muri pre-season babona uburyo Harmonize abanye neza n'abahanzi bo mu Rwanda n'uburyo akunda kuvuga neza ku Rwanda bivuga ko nawe ashobora kuzazerekeje Young Africans ziko n'umuhanzi nyine uyirepresenta Diamond ni Simba
Harmonize ni Young Africans. Hakazamo none nandi na Mr. Easy. Urumva ko izaba ari nyine izaba ari mega show. Tuzaba kintu kiremere cyane. Hanyuma tugenda tugana ku musozo dinyo nagira ngo wongere twa updating ku mikino pre-season uyu munsi rasozwa. Inyamirambo abantu baza kujya kwirebera match bimbe biteye gute? Ya uyu munsi ku isaha y'isa 9 haraza kuba hakinwa imikino y'agaciro pre-season final. Akaba rero ari imikino iza kuba kuri stade ya Kigali Pele Stadium. Uyu munsi rero ku isaha y'isa 9 ekipe ya Brazil ni shuti zayo Brazil and Friends iraza kwikira umwanya wa gatatu. Brazil imwe abaharuna na ba muhajiri na babara bakomokero babo. Yego. Brazil rero na shuti zayo Brazil and Friends baraza kuba cyana cyicukira umwanya wa gatatu. Cyicukira itozwa na Manishimwe Jabel. Revelation itwisha. Uhungirijwe na ba buragiya Prince ndetse na ba Ramirez. Mugihe rero ku isaha y'isa 12 kwitara abantu baze kureba uburyo za kuba nzamura igikombe rwose hariya na nambara umudari iyo bita gatoto iraza kubikena revelation akareye iyi equipe tuza gukina finali ni equipe ya Coach Baptiste ubwo rero kwinjira hasanzwe ni igihumbi ahasakaye ni bibiri na VIP bibihumbi bitanu ndakubwiza ukuri izi match z'uyu munsi turazireba niyo rinyo mugoro turahagera kabisa ku mugoro wa nako kureba hagati aho abantu bamenya ko Man U yatanze bidindi mu ikipe ya Inter de Milan bisa naho rwose ibiganiro bigeze ku musozo Onana ashaka kuva muri Inter akaza muri Man U icyumweru gitamana ngo ashaka kumutangira na pre-season hanyuma dushimire n'abantu baduhaye ubutumwa muri gasogi yarasigaje ameza n'ubugingo hakiri ayo mafaranga arishyuwe yes akaba rukomeza reka twashimire mwese twabanye mu rugo rw'imikino rwa Radio Rwanda nshimire abafandimwe rero kwa afatanyije bwo gahunda za Radio Rwanda zo zirakomeje mukomeza kugira ibi byiza weekend nziza rero akaba ari na kapiteni w'ikipe ya Azesco nkuko twabivugaga jo yabanjemo birumvikana n'umusore rero ushobora gucimbere Kevin Kapamba Kapumbu baratandukanye ne uyu ni Kevin Kapumbu kabere uvuga bivugwa rero ko Azesco Hari babiri bari Kevin Mubanga Kapamba akabona Kevin Kapumbu uyu Kapumbu ngo ni nawe kapiteni ni nawe kapiteni wabo yanatwaye rero icyo bita Indora muri Zambia bikaba bivugwa yuko rwose nawe ategerejwe I Kigali Rayon Sports aramuganirije Kurero Kurero ubwo muri Rayon twagiye mwabonye se tukiri muri Rayon Access mwabonye ko basinya ndi masezerano natangaje muri kigitondo na Kwesa Collection ni Nuruganda aya muri kigitondo yego Kwesa Collection ngo bazabajya bahe imyenda casual donc relax twa du training bamare mu mupira ligani yambaye Kwesa ni Kwesa Collection rero za visit Rwanda hano bajye kwambika Rayon Sports rero utwo du casual du training imyenda ya warm up tuno nyine nutwo nyine you know afite twenda twiza cyane afite na batiri nziza vraiment na bagira fresh bagira fresh bazaza nibicere aha ngaha nabo tubahamariza nabo nyine bonke nabo bazayazane mugende muri re yari ko zo nawo muzamuzabwira kabisha icyo dushobora gukora mu gihe you know bagira icyo bazaba kwicuka ubwo rero sporti update nabo nzayigarukaho ntabwo nzayigaruka kandi abari mu murabaza afana bakeneye imyenda ngo mukeneye gutuma njya bishaka cyagashoboka sigaye nkuru anda kana baje bavuga ngo try me mungerageresha duke twaye ngerageresha duke tugerageresha duke rambiza amaguru yawe magufi nanjye ndambiriza ibiguru byanjye birebire urebe aho ngugeza kuri iriya nzira ya gasa 40 ingahe mu gihugu hose radio yumvikana kurusha izindi ubwo se 16:16 bro 16:16 muri nuko ngo ugenekereje undi endira de tubiri twadufite mu mona endira de ipima ni nka dutatu ugeranyije buri kare twadufite mu mona Yes Kristo ino mbyana hino se cyane muri katatu umuntu ufite meteri nini cyane mu zindi radio nebyiri hanyuma buriya ari amasezerano ya RGL ku munsi wejo ya Rayon Sports buryo zira miliyoni 60 batanze ku ikubitiro
buri yango na mafaranga agomba kubafasha mu kwishyura aba bakinnyi witwa ngo Edingoye na Ifaso. Baba 60 ariko deal yose ngo ni miliyoni 108. Edingoye numukinnyi kumukongomani ubu ngubu yakinaga muri Wolkit City yo muri Ethiopia. Ikindi makipe nka za Sumuha, ikindi muri za Vita Club ni rutahizamu Edingoye. Hanyuma Ifaso Akseli yaravuze Edingoye. Muna mwibuka Ifaso. Jonathan ifunga Ifaso. Jonathan ifunga Ifaso. Waya kimwe muri Difa Hassan El Jadida yo muri Maroc. Nanone ubu bamutije basubiye muri ekipe yabo muri Congo nawe ni umukongomani wakina 10. Ndoga ngo nabo barashaka nimero 9 na nimero 10. Edi Rayon Sports ishaka kugira ngo neka ari umukinnyi ukomeye ni umukinnyi washatswe mu gihe cyashize n'ikipe ya Orlando Pirates afite imyaka 29. Edi Ngoye yavuze muri 93 yakinaga muri Orlando Pirates ari tikire zarandi cyane ashakwa n'ikipe ya Orlando Pirates yo muri Afrika y'Epfo. So Rayon Sports rero kuri aba bakinnyi baba kongomani bajye banayihira agira mwene agira undi witwa Edi Ngoye bitira mwa gukina basketball ariko we yitwa Edi Ngoye Emomo. Ni wenyine Edingoye Emomo ni umukinnyi. Ufite 29 kuko yavuze mu 93. Akaba yakinaga muri Urutonde Kite City. Uyu mwataka Rayon Sports igiye kuzana. Ngo ni ba bataka biturira muri box bagakambika abo bita box poacher. Ariko ngo baricara cyari imbere y'izamu. Kubari bazi umwataka muri Rayon Sports mwatunze witwa Gajire uri muhengu. Kubaza bataka bitwaga ba Filippo Inzaghi. Kubaza bataka bitwaga ba Rudi Van Nistelrooy. Ba Dimitar Berbatov. Kubazi ba Dimitar Berbatov. Mano yo mutipe cyane. Wango bari fo kubigeza imbere y'izamu ngo itavundereza. Ibi byo ba defenseur ngo pera guzi gihanyanzwa. Wango yibera muri box. Ngavuga ati mu gakandagiza hano muri box. Ni hatuye. Ji abayikambike muri box ngabayani bagiye. Ngo kina muri metro 25 vuye hano garbye. Ngo ntaje zirenga. Ngo yigeze muri box kidogo. Fundereza mo nk'inciye murera ngira muherezo bita Jonathan Ifaso ifunga amujinyuma ajya mufungira utuna muherezo gakigaje Jonathan.